Ndabaza neza kumenya Street TV, aka kanya muri kumwe na Francis Xavier nk'uko bisanzwe, tugiye kurebera hamwe isomo ry'uyu munsi, isomo ryiza cyane rishobora kudufasha kubasha gusobanukirwa n'ibyo turi gukora guhera. Rero tugiye kurebera hamwe isomo rusange ibijyanye n'uko flash ikoreshwa, uko tuyicomekaho, uko tuyikuraho. Reka turebe rero. Kwibutsa gukora subscribe kuri Umenya City TV, share, comment kugira ngo n'abandi babashe kugenda babona amakuru yizewe. Hano ku mashini yanjye mfite imbere yanyu, mfiteho mashini iriho amadata atandukanye, hariho flash disk, ini flash disk cyangwa USB. Ni ukuvuga ngo ushobora kwicomeka ku mashini rimwe na rimwe ntiyibone cyangwa ikayibona dukurikije poti ifite. Poti zifite hano ku ruhande muri kureba ngayicomekaho flash, gucomekaho flash ku mashini, namara kuyicomekaho flash imaze kuyicomekaho hariya position ishyiraho, hari biterwa n'ubwo bwa flash, ndakeka mu yizi kuyicomeka. Imaze kuyicomekaho flash ku mashini, mashini ihita ishobora kuyumva, ukaba wayakisesinga ukajya muri iki ku mashini yawe ukabasha kuyijya gute, ukabasha kuyifungura, ugafunga Windows Explorer, warangira kujya kuri Windows Explorer ukabasha kuba wabona this PC ukareba this PC aho iri kugira ngo ubashe gusikoringa uyigereho flash yawe this PC. Hano rero dufite flash yacu, disk yacu ngiyi. Iyi flash uburyo tuyishobora kuyikuraho nibwo tugiye kureba. Si ni gute twakora, wayifungura ukayinjiraho ukayikoresha nta kibazo ukabona amadata ariho, ariko ni gute nabasha kujya gute gukuraho iyi flash kuri iyi mashini ikaba yizewe, kuko hari uburyo buri ku bantu bari gukoraho flash zikangirika zigata storage zigahinda format zikajya muri icyo bita raw format cyangwa raw zikata system ya FAT ya system FAT file allocation system zikayita rwose zikayita ku buryo utabasha kuba flash igahita yangirika. Reka tube uburyo bwizewe bwo gukuraho flash ku mashini. Ni gute nakora flash ku mashini? Hari uburyo bugera kuri bungahe bubiri cyangwa butatu, gukoresha command prompt bw'amakomande, hari n'uburyo bwo gukoresha shortcut cyangwa uburyo gukoresha inzira zizewe. Inzira ya mbere yizewe, urabona turi kuri flash, ni ukujya hano kuri flash ahiri ukagera right click kuriho ukarangiza ukaza ugahitamo eject. Iyo ngize eject uburyo burizewe rwose ko flash ihita ivaho. Murabona hano hasi hari message iri kuma ahangaha, ko uburyo burizewe nibwo bwizewe bwo gukuraho flash ku mashini cyangwa hard disk ni eject ejecting. Ariko nshobora none nkaba nabasha guhita nyica mukora none nkigendera uba yizewe. Hari ubundi buryo buri gukoreshwa abantu bakunda gukoresha kuri bakoresha keyboard, flash ikaba iriho kuriya agahita yifata agakanda control na alt, yarangiza yamara gukanda control na alt agacomekaho flash. Ubu buryo ndakwibutsa ko rwose bwo gukanda shortcut ya control alt ugacomekaho flash budakora rwose, ntago bukora, ntago bwizewe. Ubwizewe nubwo kuzana kuri iyi flash, kuri flash aho iherereye muri storage ukagira right click ukagira eject. Ushobora kubikora hano kuri ubu buryo cyangwa ukaza kuri icon yayo hano hasi mu matroy hasi hano kuri murabona hano kari agafresh ugakirikaho ukagenda ukareba flash yawe ngiyi safe removable hardware and eject media, ukakabona kuri niyo flash. Narangiza ngakanda kuri right click naho ngakora eject USB disk, uburyo nabwo buremewe nta kibazo. N'uyu kiritse kuri eject iragomba guhita ivaho, ariko tubona ko ihise hano hejuru igenda. Uburyo nabwo burize bwo kubikora eject kugira ngo ubashe gukomeza n'ibindi. Urabona ko ni uburyo bwo kujyamo ukaba wajya kuri file explorer ukajyaho ku maflash n'amandok disk igaragara ukagira right click ukagira eject cyangwa ukaza hano hasi
mu matureyi ukabashakaho flash ukahita ugira right click ukagira eject. Ubwo buryo buremewe rwose, nibwo bwizewe ukoraho flash. Nizeye ko nta bundi buryo uzakoresha ngo bukwemerere. Nukoresha buriya bwa shortcut isanisho kugira umugisha ntipfe, ariko bifite amahirwe menshi nuko yangirika igata storage yayo ku buryo ntawabasha kugira. Murakoze, murakarama rero, mwari kumwe na Francis. Mukomeze kuvuga neza, mukora share, mukora like, mukora subscribe kuri Umenya ICT TV, twungurana ibiganiro bitandukanye kugira ngo tubashe kugera ku byiza byinshi. Murakoze, murakarama rero, mukomeze muvugwe neza, mukurikirana ibiganiro bya Umenya ICT TV, twungurana ibitekerezo tw'ubwenge. Kora share, kora comment, kora like kuri Umenya ICT TV, tubashe kugenda munsi ku munsi. Ciao ciao.